harimo ibikorwa byinshi mu rwego rw'ubucamanza bidufasha kugera ku ntego yo gutanga ubutabera harimo niyo ngiyo yo gukoresha ikoranabuhanga mu by'ukuri ni gahunda twatangije ariko igenda inozwa ku buryo mu miri y'imyaka itandatu tubona noneho tuzaba tugeze ku ndunduro ikoreshwa neza ikoreshwa n'abantu bose bagana inkiko kandi ikoreshwa n'abacamanza bose kandi mu nkiko zose kubera yuko tugitangira habanje kuba ikibazo cyo kuba itagera hose kubera imirongo ya internete kuba abanyarwanda batarayisobanukirwa bagana inkiko ariko ubu ngubu uko imyaka igenda ari abacamanza barayihuguriwe ari abagana inkiko barayihuguriwe cyane cyane bavoka bafasha abaturage